ndababaje kubona bene so batabarwa ubutabazi bworoheje nawe washobora ariko utarabigize mu ruhare nagahinda nukuri wongera ubitekerezeho birababaje kubona bene nyoko batabarwa ubutabazi bworoheje nawe washobora ariko utarabigize mu ruhare ese gukira kwawe kubohoka kwawe kugera kure kwawe kwandika amazina adasanzwe bicijije bande bibohoye bande ni bande babigiriye mu mugisha ese ubukire bwawe bubohoye bande bucijije bande bugaburiye bangahe Shuti bakunzi ba televiziyo Kwizera Yesu TV ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo uyu mwumva ni Pastor Niyonzima Claude munyemerero twakire muri studio za Kwizera Yesu TV umukozi w'Imana evangeliste Gihozo numukozi w'Imana ubwiriza ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana ufite ijambo ribohora ijambo rikiza imitima y'abantu ndabizi neza muramukunda wowe gusa ukore subscribe kandi nurangiza ukoreshe ya kuri bagenzi bawe ubutumwa bwiza bukwirisi yose Paulo yavuze ngo niyo utabasha gushyanuka nka Paulo niyo atashyanuka ngo niyo utashyanuka nka Paulo wafashisha amasengesho Imana ibampera umugisha rero twakira umukozi w'Imana Gihozo karibu sana turakwakire muri studio umukozi w'Imana Gihozo turabasuje mu izina rya Yesu Kristo amahoro y'Imana nabe muri mwebwe abantu mwese mukurikiye Kwizera Yesu TV ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo tumaze iminsi twari turi kumwe twabanye neza twagiranye ibihe byiza mu ijambo ry'Imana amerutse kwigisha kandi mba nababonye muranyandikira muca mu gikari mwandika comment Imana y'amahoro igibashyigikira kandi Imana igibazamurira imbago kuko ariyo yo kwizerwa Imana ibaho umugisha munyemerere uyu munsi nanone naje kugira ngo tugirane ikiganiro cy'ijambo ry'Imana kongere tuganire ku ijambo ry'Imana ariko ndagira ngo tubanze dusenga Imana twiragize Imana kugira ngo ibintu byose bize kugenda neza Mana mu izina rya Yesu Kristo rakomeye uri umukozi w'umuhanga niwe Mana yo kwizerwa niwe Mana ivuga bikaba yategeka bigakomera tugufite ntago twifuza undi murengezi niwe Mana ishobora byose ubasha gukora cyane ibiruti by'abantu batekereza uko imbaraga zawe zingana turagushimiye nyiringabo ko wadutoranije ukaduhamagara kugira ngo tuganire n'ubu bwoko ijambo ryawe aba ni abantu bawe aba ni abantu wihamagariye aba ni abantu witoranyirije unyemerere nyiringabo Imana kugira ngo mbagirireho umugisha nabo bangirireho umugisha unyemerere nyiringabo Imana kugira ngo imitima yacu yagurire kukumva no kukumvira kandi icyo washatse kutubwira uyu munsi tugisobanukirwe ijambo ryawe n'ubugingo nyiringabo turagushimiye gaho twemerere rero ubane natwe muri iri jambo mu izina rya Yesu Kristo reka ibitavuga Imana bicecekere imbere yawe mu izina rya Yesu reka data wa twese tuzamura ibendera ryo kunesha kandi tugumane nawe urakoze kuko ubikoreye kwibahisha mu izina rya Yesu amen Shalom shalom Yesu Kristo nabaho umugisha kandi umwami nabane namwe mu izina rya Yesu Kristo ndagira ngo uyu munsi tuganire ku magambo yanditse mu gitabo cya Esteri bice 4 n'umurongo waho wa 10 tugeze ku murongo wa 14 aravuga ngo maze Esteri atuma kuri Hataki ubutumwa kuri Mordekayi ati abagaragu b'umwami bose n'abantu bo mu gihugu by'umwami bazi yuko umuntu wese umugabo cyangwa umugore usanze umwami mu rugo rw'ikambere adahamagawe hariho itegeko rimwe gusa kuri bene uwo aricwa keretse uwo umwami atunze inkoni ye yizahabu bisobanurwa ngo akire ariko jyewe maze iminsi 30 umwami atamamagaye ngo musange nuko babwira Mordekayi ubutumwa Esteri bwa Esteri Mordekayi nawe arabatuma asubiza Esteri ati we kwibwira ko yuko ari wowe wenyine uzakira mu Bayuda bose kuko uri umunzu y'umwami kuko niwicecekera rwose muri nta kizabuza Abayuda gutabarwa bakoroherwa biturutse ku bandi ariko wowe n'ab'inzu ya so buzarimbuka ahari icyatu ahari aho icyakwimitse ngo ube umwami kazi ni ukugira ngo ugire akamaro mu gihe gisa nk'iki Imana yacu niduhana umugisha aya ni amagambo Esteri yavuganye na Mordekayi ngiye kuvugaho ngira ngo duhe umutwe w'amagambo cyangwa topic yitwa ko
igihe Imana iguhaye igihe cyo kugikoresha niyo utakora n'ibyabuza abandi gukora niyo utakora n'ibyabuza abandi gutabarwa nubwo uyu munsi ufite ubushobozi bwabasha gukura abandi mu kaga ariko ukabuta gukoresha ariko umuntu Imana yavuzeho nakizamubuza gutabarwa akoroherwa Imana yacu nihabwe icyubahiro aya ni amagambo Mordekayi yandikiye Esteri mu gihe Esteri yarakimikwa ngabe umwami cyari igihe umukobwa yimitswe atanasobanukiwe neza iby'ibwami uko bigenda dore ko yimitswe nawe ubwe atarazi ko ari bwimikwe ariko kubw'umugambi Imana yari ifite ku Bayuda kugira ngo batabarwe njya mbona urugo rwo kwa Esteri rwarabayeho kugira ngo Imana irokore Abayuda hari ibintu Imana igikora kubw'Abayuda hari ibintu Imana igikora kubera Abayuda ubushize twaganire ku Baheburayo ariko ndashaka kuvuga ku Bayuda uyu munsi Imana yacu nihabwe icyubahiro navuze ngo umutwe w'amagambo uravuga ngo ni igihe Imana guhaye kugira ngo Abayuda barokokere mu kuboko kwawe ariko niyo utabikora nta kizabuza Abayuda gutabarwa bakoroherwa Imana ishimwe cyane uyu mukobwa Esteri yari imitswe ageze ibwami asanga ngira ngo yaravuye mu rugo abizi ko Abayuda bari guhigwa kuko impapuro zari zaracicikanye ku mugabo witwa Hamani ngo yari yaracicikanishije impapuro ahantu hose zivuga ngo Abayuda bapfe mu Bayuda yashakaga kwica ntiyigeze yisobanukirwa neza yuko harimo n'umwami harimo n'umugore w'umwami kazi bivuga ngo rero ntago byari bikwiye yuko yicisha Abayuda kuko Abayuda ubwabo bari ubwoko bushinganye kuko hari harimo n'umwami kazi ariko ngo umugabo akomeza umujinya wo kugira ngo yice Abayuda abagirire nabi ahari uyu munsi hari ibiri kukugirira nabi hari abantu bagambiriye kugirira nabi Abayuda ariko nagira ngo mbaha makuru hari Abayuda batazapfa hari Abayuda batazagerwaho n'ibyo byago kuko bamenye Imana kuko babitse amasezerano yo kubaho Imana yacu nihabwe icyubahiro uyu mugore rero ngo ageze ibwami ngo agere ibwami ariko ngo Abayuda bene wabo bari mu kibazo ngo Mordekayi yamwandikira amagambo akomeye aramubwira ngo icyatumye umwami wimikwa uyu munsi kwari ukugira ngo ugire umumaro mu gihe gisa nk'iki icyatumye Imana iguha ubushobozi icyatumye Imana iguterurika kwicaza ibwami icyatumye Imana iguhagararaho kwari ukugira ngo ugire umumaro uyu mukobwa agezeyo Imana yo mu ijuru irabizi ko yari mugejeho kugira ngo akize Abayuda mu by'ukuri nta handi hantu hari hari ubushobozi bwo gukira kw'Abayuda nubwo Mordekayi yamwandikiye amubwira ngo nibutanabikora nakize abayuza Abayuda gutabarwa ariko Abayuda bose bari batumiriye Esiteri nk'umukobwa ubavuyemo nk'umukobwa ugomba kubarwanira ishyaka kugira ngo baticwa dore ko ngo Hamani yari yamanitse igiti gikomeye abwira abantu ko azakibambaho Abayuda ndetse na Mordekayi nuko ngo icyo gihe rero Mordekayi nawe ngo afata ibihe byo kwinginga atumaho Esteri ngo amutumyeho amubwira ijambo rikomeye ngo aramubwira ngo uyu munsi ni we wadukiza ngo nuko Esteri aramubwira ngo nago byemeye ko ngera ibwami nago byemeye ko nganira n'umwami nago byemeye ko ari cyo navugana n'umwami ahari nawe uri mu bihe utemerewe kugera ibwami ahari nawe uri mubihe utemerewe kubona ubushobozi bwo kwikemurira ikibazo ahari nawe uri mubihe nta muntu n'umwe wabwira ngo agire icyo akumarira ahari nawe uri mubihe ababyeyi babe batakwitayeho ahari nawe uri mubihe abavandimwe batakikwitayeho ahari nawe uhagaze mubihe nta wundi wakuvuganira ariko niyo batabigira mu ruhari haleluya haleluya nta kizabuza Abayuda gutabarwa bakoroherwa Imana yacu nishimwe cyane nta kizabuza Abayuda gutabarwa n'Imana nta kizabuza Abayuda gutabarwa yera nta kizabuza Abayuda kugera kure cyane Imana yacu nihabwe icyubahiro ahari cyatumye twimikwa ahari cyatumye tubabo tugomba kubabo ahari cyatumye tubaba ngaba ahari cyatumye wicara muri izo ntebe wicayemo ahari cyatumye wicara ibwami ahari cyatumye wicara ahantu hakomeye nkaho ahari cyatumye Imana iri kukugaburira uyu munsi ibyitagaburira bene wanyu muvindi mwe ahari cyatumye Imana iguhindurira amazina ahari Imana icyatumye kugira icyamamare ugahinduka umuntu ukomeye kugira ngo uyu munsi utunganye la restopide nemora nukugira ngo ugire umumaro mu gihe gisa nk'iki nukugira ngo wibuke abo wasize iro debari nukugira ngo wibuke abo wasize kwa makiri nukugira ngo wibuke iby'Imana yakuvuze wikadeshi baruneya icyatumye Imana iguhaviza icyatumye Imana ikwicazaho wicaye icyatumye Imana igukomereza amaboko Imana yacu nishimwe icyatumye Imana iguhereza kwigukarangiza icyatumye Imana iguhindurira amazina haleluya haleluya icyatumye Imana
Imana ikuzamurira amaboko ni ukugira ngo ugire umumaro uyu munsi. Ntago nzi umumaro ufite uyu munsi ukomeze, ntago nzi umumaro ufite Imana, ntago nzi umumaro ufitiye bene wanyu. Imana ishimwe. Uyu mukobwa yarashyingiwe ariko ageze mu gihe cy'ibwami akigerayo ntago yigeze ajya mu kwezi kwa buki, ahubwo yatangiranye n'intambara kuko cyari igihe cyo gukura bene se mu kaga. Yo haleluya! Umuntu yanditse amagambo akomeye ndumva ari mu gitabo cy'imigani, haravuga ngo umuvandimwe aberaho gukura bene se mu kaga. Naje kubwira abantu Imana yakuye mu kaga, naje kubwira abantu Imana yazamuriye izina, naje kubwira abantu Imana yahinduriye amateka. Ese umariye iki bene so? Umariye iki abavandimwe bawe? Umariye iki mucyara huvuka? Umariye iki abasaza wasizeyo? Umariye iki abandi bantu? Haleluya, haleluya! Kwicara ibwami kwawe ese bimariye iki sosiyete nyarwanda? Bimariye iki abandi bantu? Bimariye iki abagore bagenzi bawe? Imana kukuzamura bimariye iki abagabo bagenzi bawe? Niki wabamariye? Imana ishimwe Rabi Jezi. Haleluya, haleluya, haleluya! Cyari igihe gikomeye, cyari igihe Esther adafite ubushobozi yashubije amagambo akomeye Mordekayi, aramubwira ngo ntago binyemerera, ubu ntago nemerewe kwegera umwami. Ni igihe ngo yari amaze iminsi 30 umwami atamutumyeho, umwami atamuhamagaye, ndetse ngo amusobanure n'amategeko abigenga. Aramubwira ngo ubungubu amategeko ntiyemera ko negera umwami ngo umwegereye, itegeko ririho nuko yicwa. Ahari nawe uri ahantu utabasha koherereza na mwene so n'ibirayi by'igihumbi, ahari nawe uri ahantu bitakwemerera ko wakoramo n'inote y'ijana, ariko ntago bivujije yuko Imana yakwicaje ahakomeye. Imana ikurengere. Ahari hari abantu bababaye, hari abantu badafite ubushobozi, hari abatagira mitiweli, hari abantu batigenza ibirenge bagekeneye ko hari icyo wabamarira, hari abantu batakigira bodaboda, hari abantu kugura n'amasabune yo gukaraba bitaboroheye, ariko byari bikwiye ko nawe ubibuka kuko nawe uvukayo, nawe uruwaho. Imana iturengere. Abantu bafite inzika zikomeye, ugasanga umuntu Imana yaramukomeje ariko kubera inzika afite muri we akavuga ngo oya ntacyo nabamarira, n'ubundi nabo ntacyo bamariye. Ese uzagirira neza bakugiriye neza gusa? Ese uzatabara bagutabaye gusa? Ese uzita ku bantu ari uko bakubwiye? Ahubwo ni igihe Imana ikwicaje kuri iyo ntebe, ikugaburiye ibiryo byiza, ikwambitse imyambaro ihenze, ni igihe cyo kwibuka ko hari abambaye ubusa. Imana iturengere. Ni igihe cyo kwibuka mwene so udafite ubwo bushobozi, ni igihe cyo kwibuka abana badafite minerivari ubu bashaka kujya ku ishuri ariko harimo abantu badafite ubushobozi. Ni igihe gikomeye. Abandi Imana yo mu ijuru yakugiriye neza irakuzamura, ni ukugira ngo ugire umumaro mu gihe gisa nk'iki, ni ukugira ngo ugire umumaro mu gihe gikomeye, ni ukugira ngo ugire umumaro mu gihe gikomereye abandi, ni ukugira ngo abantu bacanire buje bari mu mwijima, ni ukugira ngo abantu bahe urumuri badafite aho kureba. Imana nihabwe icyubahiro. Haleluya, haleluya! Nabonye byeze. Ni ibintu byo guha umuntu, uguha, uguha ni uha, ugusura ni usura, ugukunda ni ukunda. Ese urambwira ko wakijijwe iki? Ese uzahembwa iki? Niba usura ugusura, niba uha uguha, niba utabara uwo gutabarwa. Imana iturengere. Nyamara harimo abari gupfiriyo badafite epfo na ruguru, badafite uwo kubibuka, nyamara Imana yabazamuyemo umuntu ukomeye. Ni ukuri cyari igihe Esteri azamutse Abayuda basumbirijwe, azamutse Abayuda bakomerewe, azamutse Abayuda bari mu gihe cyo gupfa. Nicyo cyatumye Mordekayi amwandikira amagambo akomeye, aramubwira ngo nubwo ari igihe kitari cyo guhura n'umwami kuri wowe, ni ukuri ntago bizabuza Abayuda gutabarwa. Haleluya! Birababaje kubona bene so batabarwa, ubutabazi bworoheje nawe washobora ariko utarabigizemo uruhare, ni agahinda. Ni ukuri wongere ubitekerezeho. Birababaje kubona bene nyoko batabarwa, ubutabazi bworoheje nawe washobora ariko utarabigizemo uruhare. Imana ikurengere, Imana idusure, Imana ituganirize. Ese ku Imana Yesu yasize avuze ijambo rikomeye, aravuga ngo ni ukuri imbuto nziza mbasigiye niyitwa urukundo. Urukundo rwaracitse mu bantu, bantu barakureba wambaye ubusa, bantu barakureba baguseka, bantu barakureba utarya, bantu barakureba byarakuyobeye bakagushungera, hakabura n'umwe wavamo ndavuge ngo byibuze uyu ni mwene wacu. Wibikorera akazakwitura, wibikorera akazakwishyura. Ubundi gukora neza ubikora utitaye ko hari uri bukwishyure, ubikora utitaye ko hari icyo ari bugufashe, ahubwo bikora ugamiriye kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Kubw'ibyo Imana ishimwe cyane. Ngo nuko Mordekayi aramubwira ngo nubwo utabikora
Hallelujah. Na kizabuza abayuda gutabarwa kandi bakoroherwa. Haramusubiza ngo kandi weho ninzu yawe muzagubwa nabi. Imana niguha ubushobozi bwo kugira neza abandi. Ntubikore uzagubwa nabi. Redie boreta yasire. Meni tandogere. Imana niguha imbaraga zo kubasha gukura abandi mu kaga. Ntubibakorere uzagubwa nabi ninzu ya so. Imana iturengere ngo nuko arangije ngo Sterling abyumve ngahita mubwira ngo yewe reka dufata ibihe byo kwiyiriza ubusa mumfashe gusenga hanyuma ngira imbaraga. Haleluya, haleluya. Uyu mukobwa yasubizanyije ubwenge aravuga ngo basi mumfashe gusenga ngira imbaraga zakora ibyo ngibyo ngira imbaraga zakegera ibwami nitaye ko harimo n'urupfu nitaye ko harimo n'ingaruka nitaye ko byanankomerera reka ngira imbaraga zikura bene data mukaga ngo nibwo yababwiye gusenga bene data amasengesho arakora bene data amasengesho arakira ingura bene data amasengesho yinjira abantu batakabasha kwinjira bene data amasengesho akingura imiryango ikinze. Haleluya. Bene data amasengesho ahindura amazina amasengesho ahindura amateka imana yacu nihabwe icyubahiro amasengesho ahindura ibintu imana nihabwe icyubahiro amasengesho ahindura itegeko hayazo debonetai amasengesho ajya ahindura ibintu byinshi ngo munsi ryari itegeko ko nta muntu wegera umwami umwami atamutumyeho ariko kubera amasengesho y'abayuda abayuda bazi gusenga neza abayuda bakiyiriza abayuda bagifata ibihe byo kwinginga imana n'abayuda bakiririra imana ngo kubera kurira gusa kubera agahinda kubera umubabaro kubera intimba haleluya ngo binjira hera daibo sainigire ngo binjira hera batangira guhenda henda imana bayereka agahinda kabo ndetse bayerekana Esteri Imana ishimwe uyu munsi abayuda basenze bafite intego baravuga ngo Esteri ni wacu ari hariya nagiye kwegera umwami kugira ngo dukire umukoresha iby'ubutwari birakwiye ko dusengera na bene data birakwiye ko twingingirana mwene se akajya mu kizamini mwamusengeye mwene se akajya mu bukwe mwamusengeye mwene se akagira ibintu runaka yinjiramo ariko mukamusengera ariko urukundo rwa benshi ruri kugenda rucika umuntu aragira business ikomeye abantu bakarushaho kumwanga aho kumusengera ariko ni igihe cyo kumusengera kugira ngo nagerayo ahari byakiza abayuda benshi imana ihabwe icyubahiro imana yacu nishimwe ngo aramwitegereza ngo arasenga ngo agisenga ngo imbaraga z'imana zimuzaho nuko Esteri ngo arahaguruka mwahaguruka adahamagawe n'umwami ngo atumbereza mu nzira y'amasengesho haleluya amasengesho arakora ngo yegera umwami umwami amutunga inkoni ngo bisobanura ngo nabeho haleluya ngo ahita amubwira ngo aho uwo munsi Esteri nawe agira ijambo ngo nibwo yabwiye umwami ngo ntegurire igitaramo atangirana n'igitaramo ngo mu gihe akitekereza neza icyari bukore umunsi ukuri cyarongera arambwira ati ni ikindi gitaramo umwami uyu munsi wa none hari nawe ni wa Esteri wabe Esteri mu gihe cyawe wahagarara ibwami ari Imana ihaguhagaritse kugira ngo hagire bene so bajya mu ishuri kugira ngo hagire bene so barokoka kugira ngo hagire bene so bagira ubwishingizi bwo kwivuza bagire mitiweli ahari Imana icyatumye gutoranya nago nzi cyari cyo ariko Imana irakizi uyu munsi nakwibutsaga mwene data icyatumye wicara ibwami icyatumye ugira ubushobozi abandi batabufite ni wibuka aho wavuye ni wibuke ko wasize abayuda ni wibuke ko bene so basumbirijwe ni wibuke ko Hamana basumirije ni wibuke ko hari amatangazo abari hejuru ni wibuke ko hari ibibakomereye imana nikugirire neza nawe wibuke bene so hari abantu bagiye bahiga imihigo myinshi imbere y'imana bakayibwira ngo nuramukunyijije ibi nuramukungejeje ahangaha nuramukunkoreye ibi n'ibi nzafasha impfubyi nzagaburira abakene nzambika batafite shinge na rugero hari abantu bahize imihigo bene data nuramukumpaye ibi ngibi nuramukunyubakiye nuramukumpaye urubyaro nuramukungejeje hano amashuri ni arangiza nimbona akazi imana ningera kure cyane nanjye nzakora ibi akabivugira mu mutima akabivuga nta bantu bumva nubwo nta bantu bumvaga imana yambwiye ngo nze nkwibutse icyatumye uhagarara ibwami icyatumye umwami gutunga inkoni icyatumye umwami kwemerera ni ukugira ngo hagire abarokokera mu biganza byawe ese gukira kwawe kubohoka kwawe kugera kure kwawe kwandika amazina adasanzwe bikijije bande bibohoye bande
ni bande babigiriyemo umugisha? Ese ubukire bwawe bubohoye bande? Bukijije bande? Bugaburiye bangahe? De lotando ne morasire. Hari abantu babibonye bivuye ku Mana, ntago ndi bukomakome ku muntu utarabivanye ku Mana. Wowe ntago ndi bumuvugeho, ariko umuntu wabihawe n'Imana, umuntu wibuka Irodebari kwa Makiri, umuntu wibuka amazina yitwaga, umuntu wibuka ko ntacyo yagiraga, umuntu wibuka ko amaboko afite yakuye ku Uwiteka. Nakubwira ngo mbese gukira kwawe, kuzamuka kwawe, kwandika amazina kwawe, kubitsa mu mabanki, kugira byinshi cyane ufite, bikijije bangahe? Ni bangahe bo mu Bayuda babohotse? Ni bangahe bo mu bwoko bw'iwanyu bazamuwe? Ni bangahe bakiri aho ngaho? Imana niturengere, Imana nitugirire neza. Ngo munsi ngo nuko Esteri agirira umugisha imbere y'umwami, ngo nibwo yamumeneye ibanga, haramubwira ibyabaye. Ariko Mordekayi yari yamubwiye ngo ni ukuri, nutanabikora nta kizabuza Abayuda. Nakubwira ngo nawe nutabikora, ntibizababuza kuzamurwa kandi bakoroherwa. Haleluya! Ijambo bita koroherwa, mbese ni ukuvuga ngo ntago bazakomeza kuzirika uwo mugozi, bazoroshya. Imana izaborohereza, Imana izabacira inzira, Imana izaca izindi nzira. Ariko bizaba bibabaje kuba Imana yaraguhagaritse aho kugira ngo ukize bene so. Hari abantu bagira ubutunzi ariko bagera igihe bakarambirwa bene se, bakavuga ngo ndabarambiwe. Ujye umenya kuko umurambiwe, ariko Imana nawe yakurambirwa. Imana iturengere. Ujye wibuka Imana yagukuye naho wakura abandi. Imana nidutabare. Ujye wibuka Imana yakuvuye naho wavurira abandi. Ujye wibuka Imana yakomoreye nawe womora abandi. Imana niturengere kandi dutabare. Tugeze ku musozo, tugiye gusenga. Ntabwo ndi buvuge ibintu byinshi kuri iri jambo, ariko numvishije Imana imbwira ngo icyatumye kwimika, icyatumye gushyira ibwami, ni ukugira ngo utunganye, ni ukugira ngo ugire umumaro mu gihe gisa nk'iki, ni ukugira ngo ugirire umumaro bene so, ni ukugira ngo ugirire umumaro wo mwiganye, ni ukugira ngo ugirire umumaro wo mwasenganye, ni ukugira ngo ugirire umumaro wo mwaturanye, ni ukugira ngo ugirire umumaro Abanyarwanda, ni ukugira ngo ugirire umumaro wo muvukana, ni ukugira ngo ugirire umumaro mbese abantu mwabanye. Imana niturengere. Babaje kugera kure cyane, ariko niwibuke ko hari abantu bababaje. Ugasanga umuntu aravuga ngo ese ubundi ngo bakoresheje amaboko yabo nabo bakabihiga. Hari Imana ntabwo twese izaduha ubukire, hari abo Imana yazamuye. Nk'ubu Imana yampa kuvuga nkabwiriza abandi ubutumwa bwiza, ariko siko bose bazabwiriza. Hari abashinzwe kumva bene data, hari n'abashinzwe kuvuga, hari n'abo Imana yahaye ubwo buzima. Nicyo cyatumye Imana itanga iki kigero, itanga uru rugero rwa Esteri yuko yageze ibwami kugira ngo kure benshi mu kaga, kugira ngo akure benshi mu makuba, kugira ngo abere urugero rwiza abagore cyangwa se abagabo bagezeyo. Ntibibuke ko hari bene se bari kubabazwa. Birababaje kubona mwene so yasigara asaba, yasigara ashonje, yasigara naniwe, yasigara ashobewe, kandi ufite uburyo wamutabara. Niyo ryaba ijoro rimwe wamutabara, niyo kwaba ukwezi kumwe wamutabara, niyo cyaba icyumweru kimwe. Kumutabara ntituvuze ngo umutabare buri gihe, oya, ahubwo mutabare niyo ryaba ijoro rimwe. Haleluya, haleluya. Rengera niyo yaba umunsi umwe, rengera abana be niyo byaba umunsi umwe, ibindi Imana izabyikorera. Imana ishimwe. Esteri aje gukora ibyo ngibyo yakoze, ntabwo yabikoze igihe kirekire, ahubwo yabikoze rimwe. Ni rimwe yabatabaye nabo basigara birwanaho n'Imana yabo. Ahari Imana yaguhaye, yakugize umusamariya mwiza ngo utabare abene so. Hari abasamariya beza basanga bene data munsi y'imikingo, basanga bene data mu byondo, basanga bene data aho badafite aho berekeza, basanga bene data badafite ibyo kurya, akamutabara umunsi umwe. Nyamara umunsi umwe wonyine urahagije ku mushonji, urahagije ku muntu unaniwe, urahagije ku muntu uburaza abana, urahagije ku muntu utagira ibyangombwa bya mituwere, urahagije ku muntu utagira epfo na ruguru. Umunsi umwe wonyine urahagije. Ahari Imana yagukoresha umunsi umwe wenyine, yiruwugaburira. Yewe simvuze n'ahangaha gusa, naho utuye reba ko ntawe ugukeneye, reba ko ntawe wakwemera ubufasha bwawe. Hari abantu bagira ubufasha akavuga ngo ni buke sinabutanga, ngahari ntacyo bwamara. Umunsi umwe gusa, amasaha abiri wamutabaramo akaruhura umutima, ahari nawe Imana yabiguhera umugisha. Nicyo cyatumye Imana ikwimika. Twibuke gukora neza, twibuke kugira imirimo myiza, twibuke ko nubwo turi mu rugendo rujya mu ijuru, dukeneye no kwandikisha, dukeneye no kwandikwa imirimo myiza. Abantu bazarya umunsi umwe, ariko barye ku buryo wabagaburiye, nawe bizaguhesha umugisha. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Kugira ubushobozi si uguhamagara igikundi cy'abantu ngo
ngo wigaragaze mu bantu, uvuge ngo muzahamagara abantu, ngo muzana amakamera, ngo nzazana imyenda mbahe, ngo nzazana mitwere mbahe, njya mbibona ahantu henshi, abantu ugasanga bagiye gutanga ibyo kurya, ngo nimuze muhurure, ngo twabagaburiye, ngo twabikoze. Oya, iyo mirimo yose ngo dukora tukayikorera ku mugaragaro, Imana yambwiye ngo iba yamaze kubona rezilita, muwa mwamaze kubona ibihembo. Nutekereza gukora neza, jya ubikora ntawe ukureba, jya ubikora ntawe ubizi, jya ubikoreshwa n'umutima wawe, Imana izakugirira neza. Wigira ubwoba bw'umwami, wigira ubwoba bwa Suwerusi, nubwo atari igihe cyo kwemerwa, nubwo atari igihe cyo kubona amafaranga, nubwo nawe uri mu ideni, nubwo nawe ufite amadeni menshi, irengagiza ugaburira umuntu umwe, kandi Imana igihe umugisha ababikora babikunze. Imana izabagororera, Imana nihabwa icyubahiro, Imana nihabwa icyubahiro. Navugiraga benshi nzi bashonje, abo mbona nabo nawe ubona, aho utuye, aho uvuka, ngaho waturutse mu cyaro, abuzi mwasenganye, mwiganye, mwagendanye, abo mwaturanye bakennye, nyamara wowe ibiryo urabimena, nyamara urabisigaza bakabimena mu mufuka, nyamara urabisigaza ukabihimbwa. Ariko hari abantu bashonje bakeneye ibyo biryo urimo kumena. Imana iturengere. Ahari icyatumye Imana ikwimika, icyatumye Imana iguha ibyo biryo, icyatumye Imana iguha iyo myambaro, icyatumye Imana iguha ubushobozi, ni ukugira ngo ugire umumaro. Haleluya! Ni ukugira ngo ugire umumaro mu gihe gisa nk'iki. Birababaje kubona mu mushahara wawe utabonamo mitiweri ebyiri z'abantu babiri, byibuza ibihumbi bitandatu wakwishyurira abantu babiri ngo Imana itabare. Birababaje kubona mu bantu ahantu utuye utabonamo abakecuru batatu, byibuza wakwambika udutenge tubiri, nyamara byaba bibabaje, nyamara ukaba uzi gukora neza. Uru rugendo turimo, mwibuke ko tuzabona n'amakamba y'imirimo, kandi aya makamba azambikwa abakoze neza. Nibutsaga bene data, nibutsaga ba Esteri bageze ibwami, nibutsaga abagabo bageze ibwami, nibutsaga abasore bageze ibwami, nibutsaga abakobwa Imana irengeye. Nimukore neza mugifite uburyo, kuko iyo tujya nta mirimo nta n'urwibutso. Ariko nimubikora uyu munsi, Imana izabagororera, Imana ibahe umugisha. Reka dusenge. Ntabwo nzi uko ubitekereje, ntabwo nzi uko ubifashe, ariko nzi ko iri ijwi ry'impuruza ridahuririye ubusa, kandi nanduri ivugira ubusa ku musozi haba hari impamvu. Imana nitugirire neza. Ni ukuri numvise ayo magambo, Imana ikomeza iyamata kugira ngo nyababwire. Bene data, bene data, nimwibuke abanyu mwasize i Lodebari, nimwibuke abo mwasize kwa Makiri, nimwibuke bene data barara hanze, nimwibuke bene data bavirwa, nimwibuke bene data batabayeho neza, nyamara Imana yabashyize ibwami. Nimwibuke abadafite shinge na rugero. Tugiye gusengana Imana. Mana, mu izina rya Yesu Kristo, ndasengera iyi mitima yumvishije iri jambo. Haleluya, haleluya! Ni we Mana yo kwizerwa, nsohoje uko wantumye, kandi ukomeza amaboko y'abera, ubashoboze gukora ibyiza bagifite uburyo. Umuntu agihumeka ntashobozwe gukora ibyiza. Ejo ntago ari ahacu, ejo ntago ari aho umuntu uwo ari we wese, ejo hafite nyiraho. Mu izina rya Yesu Kristo, bashoboze mwa Imana, nubwo bitoroshye, nubwo nta worohewe, ariko nyiringabo Imana ndabizi neza ko ishoboza umuntu arashobora. Gaho baha imbaraga, kandi bafashe bene data bari i Lodebari, bafashe Abayuda mu izina rya Yesu Kristo mu gihe nk'iki ngiki. Imana nihabwa icyubahiro. Gaho bakomereza amaboko, imbaraga z'Imana ziboneke kuri bo, urinzi bw'Imana bubabeho, kandi ubashoboze. Igito cyane yakora, umushoboze no gukora ikinini, ikinini cyane yakora, umushoboze no gukora ibirenze. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ni we Mana yo kwizerwa, ni we Mana ifite imbaraga, ni we Mana wadushyize kure, udukuye kure rata, kandi ni we wadushoboje kurya twari dushonje. Uturinde kwibagirwa iyo twavuye, mu izina rya Yesu. Uturinde kwibagirwa ko watwambitse twari twambaye ubusa, uturinde kwibagirwa ko watugaburiye twari dushonje, uturinde kwibagirwa ko wadukuye igisuzuguriro twari dusuzuguwe. Haleluya! Mana nyiributware, uturinde kwibagirwa, maze uturengere. Kandi umuntu wese ugambiriye gukora neza, umushoboze muri byose, kandi nukibitekereza nawe umushoboze. Ndasenze cyane kugira ngo ufashe Mwami Imana buri umwe wankurikiye, kandi ubabarire imitima yose yagiye ibwirwa, yagiye iburirwa, yagiye itumwaho ariko ntibyumve. Mwami Imana ubeze ubatunganye kugira ngo bemere kugukorera babohotse. Ngaho imbaraga z'Imana n'imbabazi zawe nizidukurikirane, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Urakoze. Amina. Shalom, shalom. Amazina ni Gihozo Josiane. Telefone yanjye ni 0783 4 9 99 0
gatatu zeru kane icyenda icyenda mirongo itanu n'icyenda. Umwami Imana nabane namwe, amena.